Tubahaye ikaze muri iki gitondo mu iteraniro ryateguwe n'itorangirikani ry'u Rwanda kuri iki cyumweru. Tubahaye ikaze ngo muze dufatanye kuramya no guhimbaza Imana, kuyereka ibyifuzo byacu no kuyitega amatwi aho muri mu ngo zanyu, mu byo mukora byose. Mureke duhuze umutima maze dufatanye dusenge. Uwiteka mwe Imana, Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, turi imbere yawe mu izina rya Yesu tugushima uko wabanye natwe igihe gitambutse. Turagushima ko ukomeje kuturindira igihugu, ukomeje kurinda isi muri ibi bihe bitoroshye twashyizwemo n'iki cyorezo cya coronavirus. Ariko Mwami, tuzi ko turi kumwe n'ukuboko kwawe. Ijambo ryawe ratubwira ngo iyo utaba ku ruhande rwacu ngo ababisha bacu baratumize bunguri. Iyi ndwara yaje itwiyemeje, yaje yishaka kwica abantu, ariko turagushimira yuko urimo gufasha ubwoko bwawe. Turagutumiye rero nguze ubane natwe muri iri teraniro, uze utuganirize, uze uduhumurize, uze uduha amahoro, uze wumve gusenga kwacu. Kandi tugutuye imitima yacu kugira ngo nawe utuganirize. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Bene Data muri Kristo, tujye gufata umwanya dusenga. Ndagira ngo mbararike, mbatumire mwese aho muri mu ngo zanyu, muri salo zanyu, kugira ngo mwitegure dufatanye muri iri mara y'amasengesho. Hari ibyifuzo tujye gusengera, ariko twifuje ko twafatanye namwe aho muri. Reka tubahakanya gato mwitegure, hanyuma duhuze umutima tujye mu mwanya wo gusenga.
reka dusengere abayobozi bacu dusengere perezida wa Repubulika n'abandi bayobozi batuyobora muri iki gihugu muri iyi minsi mibi muri iyi minsi irimo icyorezo cya coronavirus tubasengere kuko nibo bashinzwe umutekano wacu nibo bashinzwe imibereho myiza yacu nibo bashinzwe gukurikirana imigendekere y'iki gihugu reka tubasengere reka dusengere abakozi bo kwa muganga kuko muri iyi minsi nibo batubereye ku isonga nibo bita ku barwayi nibo bakira abarwayi nibo bavura abarwayi tubasengere abadokiteri tubasengere abaforomo tubasengere n'abandi bantu bafite inshingano zitandukanye kwa muganga kugira ngo Imana ibashoboze Imana ibarinde ibarindire ubugingo ibakomeze ibarindire ubuzima kandi bakora umurimo mwiza umurimo mwiza Imana izabahembera reka nanone dusengere abarwayi cyane cyane twibuke abarwayi banduye indwara ya COVID-19 bari kwa muganga aho bari barimo kuvurirwa aho bari barimo gukurikiranwa dusengere n'abandi bagenzi bacu bashyizwe mu kato kugira ngo bakurikiranirwe hafi bitabweho aho bari dusengere n'imiryango yabo kugira ngo Imana ibiteho Imana ibahumurize ibahe amahoro kandi hamwe n'umurimo mwiza ukorwa n'abaganga Imana ibakorere igitangaza ibakize bazatahe banezerewe bazatahe bakize kandi Imana idukurireho iki cyorezo reka nanone dusengere benshi muri twe bafite ibyo bakeneye kubera ko batagishobora gusohoka mu ngo zabo ngo bajye kwikorera batagishobora kujya mu ngo ngo babone ikibatunga muri iyi minsi ya none bakaba bakeneye ibyo kurya cyangwa n'ibindi bibatunga bibatungira umuryango reka tubasengere kugira ngo Imana ibiteho ariko natwe twisengere kugira ngo Imana idufashe idukoreshe ikoreshe itorero ikoreshe igihugu ikoreshe abaturanyi kugira ngo abo bantu bakeneye icyo kurya bakeneye ikibatunga Imana ikoreshe kwe ababegereye kugira ngo babone igitunga iyi miryango nyagani sana Imana yacu tugushimiye cyane ku buyobozi waduhaye bwiza muri iki gihugu perezida wa Repubulika n'abandi bayobozi bafatanije mu nzego zitandukanye guhera ku rwego rw'igihugu kugeza ku rwego rw'umudugudu tugushimiye mwami uburyo ubakoresha bazana ihumure bazana ituze mu banyarwanda turabasengeye mwami kugira ngo ukomeze ubayobore ukomeze ubagire inama muri iyi minsi mibi dusengeye abakora kwa muganga abadokiteri abaforomo n'abandi bafite inshingano zitandukanye kugira ngo barindire ubugingo bakomeze umutima kandi barindire ubuzima mu gihe bari muri izo nshingano zikomeye mwami twibutse abarwayi banduye iyi virusi barwaye bari kwa muganga n'abandi bashyizwe mu kato kugira ngo bakurikirindwe hafi turabasengeye mwami kugira ngo bahumurize ubiteho ubegere mu gihe abaganga bakora umurimo wabo nyagasani nawe ukora umurimo wawe mu bugingo bwabo bahumure kandi bizere gukira biringire imbaraga zawe kandi dusengere n'abandi bagenzi bacu benshi muri iyi minsi bakeneye ikibatunga bakeneye ibyo kurya bakeneye n'ibindi mu ngo zabo ubiteho bakorere ibitangaza ariko cyane cyane ukoreshe twe nk'itorero ukoreshe twe nk'abaturanyi ukoreshe abanyarwanda bagenzi babo kugira ngo dukore umurimo mwiza wo kwita kuri bagenzi bacu wiheshe icyubahiro no muri ibi bihe bikomeye kandi twiringiye yuko intsinzi iri hafi ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen reka dukomeze dusenga isengesho ry'uyu munsi isabato ya mbere ikurikira umunsi wo kuzuka data wa twese ushobora byose turagushimira yuko watanze umwana wawe w'ikinege ngo apfire gukuraho ibicumuro byacu azurirwe kugira ngo dutsindishirizwe nuko turakwinginze uduhe kwikuramo igitubura n'icyo gomwa n'ikibi tukajya tugukorerana ingeso nziza zitunganye
numurava iminsi yose kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Tujye gukomeza rero dusoma ibyanditswe byera. Turasoma igice cya mbere. Igice cya mbere cyanditswe mu gitabo cya Yobu. Igice cya 19 turahera ku murongo wa 23. Yobu igice cya 19 duhereye ku murongo wa 23. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yobu ahamya ko afite umucunguzi uzamukiza. Iyaba amagambo yanjye yari yanditswe, iyaba yari yanditswe mu gitabo akandikishwa ikaramu y'icyuma n'icyuma cy'isasu, agakebwa ku rutare ngo ahoreho iteka. Ariko jye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi ko amaherezo azahagarara mu isi, kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri. Nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza sayundi, nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Ahubwo mwari mukwiriye kuvuga muti, twamurenganya dute ko afite impamvu zimuha urubanza? Nimutinye inkota, kuko uburakari buteza guhanwa n'inkota, kugira ngo mumenye yuko hariho urubanza rutabera. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Tubishimiye Imana. Igice cya kabiri mugiye gusomerwa turagisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana Wera, igice cya 20 duhereye ku murongo wa 19. Turahera ku murongo wa 19 w'igice cya 20 mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Dusome. Nuko kuri uwo munsi bugorobye, ari uwo munsi wa mbere w'iminsi irindwi, abigishwa bari bateraniye mu nzu inzugi zikinze kuko batinyaga Abayuda. Yesu araza ahagara hagati yabo arababwira ati, amahoro abe muri mwe. Amaze kuvuga atyo abereka ibiganza bye n'urubavu rwe. Abigishwa babonye umwami baranezerwa. Yesu yongera kubabwira ati, amahoro abe muri mwe. Uko Data yantumye niko nanjye mbatumye. Amaze kuvuga atyo abahumekeraho ati, nimwakire umwuka wera. Abo muzababarira ibyaha bose bazaba babibabariwe, abo mutazabibabarira bose bazaba batabibabariwe. Ariko Toma, umwe muri abo 12 witwaga Didumo, ntiyari kumwe nabo ubwo Yesu yazaga. Nicyo cyatumye abandi bigishwa bamubwira bati, tubonye umwami. Nawe arabasubiza ati, nintabona inkovu z'imbere mu biganza bye ngo nzishyire mu rutoki rwanjye, sinshyire n'ikiganza cyanjye mu rubavu rwe, sinzemera. Igice cya kabiri kibasomewe naho kigarukiye, mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Twongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Biratunejeje kubasanga mu ngo zanyu, kubasanga muri sala aho mwicaye, mwaba abakristo b'abangirikani, mwaba abandi abari bo bose batwumva. Turashima Imana rero kuri uyu mwanya mwiza twabonye wo gusangira namwe ijambo ry'Imana n'amagambo meza yo kubakomeza. Uyu munsi turi kumwe na Musenyeri wa Diyoseze ya Kigali, waje kwifatanya natwe ku ruhande kandi kubw'itorero Anglikani ry'u Rwanda. Nagira ngo rero nyakubahwa Bishop, nongere ngushimire kuri uyu mwanya mwiza waduhaye kugira ngo dufatanize hamwe kubwira abanyarwanda ijambo ry'Imana no kubahumuriza no kubakomeza ngo bakomeze kugendera mu mwami wacu Yesu Kristo. Ndashima Imana kandi
kubwa Reverend Mutabazi nawe watuye mu masengesho neza cyane turagushimira kuba wafashe uyu mwanya no gufatanya natwe no gusengera igihugu cyacu no gusengera abanyarwanda no gusengera abakristo muri rusange no gusengera ibyifuzo byacu byose biri ku mutima reka kandi nshimire Sabdini wa Cathedrale Holy Trinity nawe ngushimire uruhare rwawe n'umwanya wafashe uyu munsi turi buze kubwirwa ubutumwa bwiza na Musenyeri Samuel Mugisha wa diocese ya Shyira kandi mu musengere kuko mukanya kaza arabagezaho ijambo ry'Imana kandi ahagarariye itorero ryose ahagarariye abandi episkopi bagenzi bacu aratugezaho ijambo ry'Imana ku ruhande rwanjye nagira ngo nongere mbibutse hari umuntu wavuze ngo iyo umuntu agenda kura yibuka ko afite amaboko abiri ngo ukuboko ko kwifasha n'ukuboko ko gufasha abandi bantu b'Imana ba Kristo aho muri mu ngo zanyu aho muri muri za saro zanyu reka mbashishikarize uwo mutima w'urukundo uwo mutima wo gufasha uwo mutima wo kugira neza mwibuke ko mufite amaboko abiri kumwe ko kwifasha n'ukundi ko gufasha bagenzi banyu ejo bundi nasomye amagambo meza yo mu migani none nyasoma mu Cyongereza hanyuma mu Cyongereza haravuga ngo ushaka guhide n'Imana ngo afasha umukene Imana nayo kamwibuka ni mu migani 19 umurongo wa 17 bibutse yuko Yesu Kristo aho yagendaga ahariho hose yitaga ku bantu yabanzaga gufasha abantu yabanzaga gufasha ubutumwa kuvuga ubutumwa mu buryo bwo gukora mu buryo bwo kugira neza mu buryo bwo kwerekana urukundo n'imbabazi mbere yuko yivuga uwariwe bantu b'Imana tuvuga ubutumwa mu buryo buvuga tuvuga ubutumwa mu buryo bukora twerekane urukundo rwa Yesu aho turi aho tugenda aho dutuye muri bwa buryo bwo kwitananaho no gufatanya no gufashanya hagati yacu icyo mbashishikariza uyu munsi ni ukugira ngo mwibuke kugira ngo rwose dufatanye kugira ngo ntihagire udusonzana kugira ngo twigomwe kugira ngo kuko aho ngaho turi tuzi ubabaye tuzi ukennye tuzi umeze nabi tumufashe uko bishoboka reka itorero ryongere ribe itorero iyo dusoma mu byakozwe n'intumwa kera dusanga ngo yuko itorero rya kera ngo ryarasangiraga nta wasonzanaga undi nta wabaraga undi bitananagaho bantu b'Imana rero icyo nicyo nashaka kubashishikariza gusa ariko kandi mbere yuko Samuel Mugiraneza Mugisha Bishop wa Diocese ya Shyira atubwira ubutumwa ko turi kumwe n'umusengeri wa Diocese ya Kigali kandi tukaba turi mu itorero rya Anglican y'u Rwanda kandi tukaba turi imbere y'abanyarwanda reka musabe nawe abaramutse abamagambo meza abaremesha abakomeza cyane cyane muri iki gihe twumva amagambo menshi rimwe na rimwe aza ari urucantege Bishop Amoti umwanya ni wawe murakoze murakoze cyane your grace turagushimira iki gitondo turagushimira kutwakira ariko kandi tunabonereho umugisha wo kugira ngo twakire mwese abakristo bacu inshuti zacu abavandimwe abanyarwanda mwese abari mu ngo zanyu dusigaye twaragize umugisha kugira ngo abenshi dusigaye tubasura buri cyumweru ubundi twabonanaga mu minsi itandukanye ariko noneho twagize umugisha buri cyumweru dusigaye tubasura ngira ngo biragaragara ko coronavirus yatwigijije hafi twegeranye nubwo twajyaga tusara n'abegeranye kurusha ariko ngira ngo ubu dusigaye tuza mu ngo zanyu nifuzaga kuvuga ku bintu bibiri mbere yuko twakira umuvuga butumwa ndongera kuri ayo magambo His Grace Archbishop yaravuze icya mbere n'ukubibutsa turifuza kongera kubibutsa rwose kugira ngo mwibuke gukaraba
mwibuke gukaraba rwose pe kugira ngo twirinde indwara bishoboka. Ikindi ni ka kanya abenshi basiga baramenye ndetse n'icyo cyongereza social distance, kwiha umwanya hagati tukareka wa muvundo kugira ngo twirinde kwanduzanya. Ikindi gikomeye ni ukuguma mu ngo, kwibuka kuguma mu ngo zacu ntiducaracare kugira ngo twirinde ubu burwayi, kandi tukaba tuboneho fact n'umugisha wo gushimira Leta y'u Rwanda uburyo kino kintu gifashe yagifashe neza cyane, kandi turabashimira ababigira mu ruhare. Mujye mwibuka ko hari abashima. Ikindi ni ukwibutsa abantu bacu gufashanya rwose iki nicyo gihe, kuko gufashanya nako ni ugusenga, gufashanya nako ni ukuramya Imana. Mwibuke rero nk'uko Archbishop yaravuze, hari abantu bacu bamwe batazi ni hehe bagera bafashirizwa. Muri iyi minsi inzego z'itorero zirimo gufatanya n'inzego za Leta, turagusaba kugira ngo wegere paruwasi yawe ushaka uko uvugana n'abayobozi bawe mu itorero n'abayobozi se ba Leta, bazakwereka aho unyura kugira ngo ubone ubufasha. Icyanyuma rero nasorezaho ni ukubibutsa muri ibi bihe turimo, twibuke no kwirinda. Ntagari ukwirinda uburwayi noneho, hari ikintu cy'ubuhanuzi gisigaye cyarateye njye nakwita amatakira ngo yi, kubera yuko nsigaye mbona kuri WhatsApp, kuri ma YouTube no ku buryo butandukanye n'abantu ku bandi barimo gutambutsa ubuhanuzi bw'urucantege budasanzwe ku isi igiye kurangira, ko iki ngiki ari igihano Imana yatuzaniye n'ibintu bitandukanye. Bene data, tumaze iminsi tubabwiriza mu butumwa rwose tuvuga ngo nta munsi n'umwe Imana yigeze yandika muri Bibiliya ngo uvuge ngo nta byago bizabaho, nta munsi n'umwe. Ahubwo Imana yaravuze ngo nzabana namwe muri Zaburi ya 23 umurongo wa 4, ngo nzabana namwe niyo mwanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu nzaba ndi kumwe nawe. Noneho rero iki si cyo cyorezo cya mbere kibaye ku Banyarwanda, ahubwo njye mbona turi ubwoko bukomeye. Ntabwo ari icyorezo cy'uburwayi gusa, twebwe tunyuze mu byorezo byinshi. Hari abo nabonye ejo bundi barimo kwandika amazina y'inzara zagiye ziba mu Rwanda, icyo nacyo cyari icyorezo kandi abakinyuzemo nabo ntabwo cyaborohiye. Icyo ngicyo icyo ibyo byinshi n'ibyagiye bibaho ntasi, ariko hari ibyagiye bibaho nibuka ubwanjye nanjye byabayeho mpari. Nibuka ndatangara iyo mbonye turakibuka inshuro ya 26 bagenzi bacu cyangwa se abavandimwe bacu abandi Banyarwanda bazize Jenoside muri 1994, ariko ubu ngubu turavuga ngo turibuka twiyubaka turimo gutera intambwe tugenda imbere. Aba rero baza n'ubuhanuzi ngo turapfuye turashize, nimwimuke nimuvaho mwari mutuye, nimuti byo mufite nimugurishe. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Iki si cyo gihe, iki ni icyorezo nk'ibindi byorezo. Abari bariho hambere ahangaha tunyuze mu byorezo by'inzara, tunyuze mu byorezo byo gupfusha, tunyuze mu byorezo by'ubwoko butandukanye. Niki cya coronavirus tuzakinyuramo? Mu by'ukuri urebye aho u Rwanda rugeze n'ukuntu Leta yacu yabyifashemo, ndabona turimo kukinesha. Dusabe rero abantu bacu ngo mwe gutwarwa n'ubwo buhanuzi, mwibuke ko nyuma y'ibi ngibi hari ubuzima, hari ukubaho, hari abandi barimo kurya imbuto ngo bazimare kubera yuko ejo isi izashira. Oya, nimwihangane, nimwirinde, mwirye imbuto uyu munsi cyangwa iki cyorezo ntago ari cyo kiri bumarisi, ejo hari ukundi kubaho. Turabashimiye rero, hagize ababa bafite impamvu nyinshi zindi bafite ibyo bashaka kubaza, amatelefone yacu murayazi, nk'abapastore banyu bari murahazi, aha barimo amakanisa yanyu bari murabazi, ni uko inzego z'itorero zubatse. Nimwegere abantu bazi bino bintu neza babasobanurire, mwitwarwa n'ano magambo y'ibihuha ari mu gihugu cyacu. Murakoze cyane. Nagira ngo nshimire Bishop Nathan Arusengo ku magambo meza n'impanuro nziza atubwiye zo gukomeza kukwirinda. Nyakubahwa Bishop, mwakoze gushyikiriza ku bakristo, gushyikiriza ku bakristo b'Itorangirikano ry'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange gukomeza kwirinda kandi no kurinda ubugingo bwabo no kwirinda inyigisho z'ibinyoma. Imana iguhe umugisha muri uyu mwanya, kandi munyemerere
munyemerere twakire umuvuga w'utumwa wacu Bishop Samuel Mugiraneza Mugisha. Iki ni icyumweru gikurikirana n'icyumweru cya Pasika. Samuel Mugiraneza Mugisha akomeza atubwira ubuzima bushya, ubugingo bushya muri Kristo Yesu. Insinzi twabonye kandi tubona muri we, ibyiringiro dufite kubw'umuzuko, kubw'ukuzuka kwa Kristo n'ubuzima cyangwa ubugingo dufite muri Kristo, ubwo bugingo buduha ibyiringiro. Nyakubahwa Bishop wa Diyoseze ya Shyira, tuguhaye ikaze kugira ngo ushyikirize abakristo n'abanyarwanda muri rusange ijambo ry'Imana ribakomeza kandi ribibutsa ubugingo tubonera muri Kristo Yesu. Imana iguhe umugisha. Yesu ashimwe. Bene Data, turashima Imana ku bw'uyu munsi mwiza. Iki ni icyumweru cya mbere tuvuye muri Pasika. Turabishimira Imana. Ni Bishop Mugisha Mugiraneza Samuel wo muri Diyoseze ya Shyira ugiye gusangira namwe ijambo ry'Imana, kandi nkabasaba ngo dufate akanya dusenge kugira ngo twinjire muri iri jambo ry'Imana. Turagushima Mana kuko uyu munsi mwiza, turagushima kuko duhaye umwana wa Yesu Kristo kugira ngo adupfire. Uyu munsi tuje kumva ijambo ryawe ritwibutsa intsinzi kandi rikaduha no kukwizera n'ibyiringiro bishya n'umwana wa Yesu Kristo. Bana natwe kandi bana abari buvuga iki gihe, tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Yesu ashimwe. Ndashaka gusangira namwe ijambo ry'Imana nk'uko turisanga muri Yohana igice cya 20 umurongo wa 19 kugeza kuri 25. Iki gice ni igice tubona cyiza Yesu amaze kuzuka, Yesu amaze gutsinda urupfu, avuye mu mva ari muzima. Nk'uko tubisoma, yarabanje abonekera ba badamu babiri, Mariya hamwe na n'undi bari kumwe. Amaze kubabonekera, yageze aho abona umwanya wo guhura n'abigishwa be. Ibyo turabibona muri Yohana igice cya 20 umurongo wa 19 kugeza kuri 25. Aya ni amagambo adusubizamo ibyiringiro by'intsinzi, kandi bikanatwereka ngo Yesu nubwo yapfuye ku musaraba yarazutse kandi ni muzima kandi ari kumwe natwe. Iri jambo rigiye kutwibutsa ngo nubwo tunyura mu bikomeye ariko tugira ngo tugatsinda, kandi riraduha n'ibyiringiro ngo n'ibyo bikomeye biri imbere nabyo tuzabitsinda. Iyo ukomeje ugasoma kuri uyu murongo wa 19, biragaragara ngo abigishwa ba Yesu bari bafite ubwoba, bari bihishe, bari bumva ko ibyabo byarangiye. Ariko Yesu aje aza mu mbaraga zidasanzwe, yinjira ahari hafunze, ahagarara hagati muri bo. Ibi bivuze iki bene Data? Mu gihe nk'iki twese tutemerewe kujya mu rusengero, mu gihe nk'iki tutemerewe kujya hanze ngo duhure n'abandi kubera iyi ndwara, iki cyorezo cyaduteye cya COVID-19, Yesu aratubwira ngo tuzatsinda. Yesu aratubwira ibyiringiro ngo nubwo bikomeye ariko ejo intsinzi iraje. Haleluya. Aya magambo aragaragara kuva ku murongo wa 19 ngo abigishwa ba Yesu bari bafite ubwoba bari mu cyumba. Ubu bwoba rero ni ubwoba butangaje, kuko bamwe ngira ngo bari bafite ubwoba bavuga bati koko k'uyu mugabo twamutereranye, uyu mugabo ko namwihakanye, uyu mugabo ko twari tuzi ko yapfuye birangiye, tugiye gutangira ubuzima bushya, tugiye gutangirira he? Ko Abaroma bagiye kutumara, ko bagiye kutwica, ko bamwishe, bakaba batuzi natwe bagiye kutwica. Aho rero niho Yesu yaziye, yinjira mu cyumba gikinze, ajya hagati muri bo, muri ubwo bwoba, muri ubwo gutinya, muri ubwo kwiheba,
arababwira ati amahoro abe muri mwe. Amaze kuvuga atyo abereka ibiganza bye n'urubavu rwe, abigishwa be babonye ko ari umwami wabo Yesu Kristo baranezerwa. Hari ubwo tunyura mu bikomeye, hari ubwo twiheba, hari ubwo twumva ubuzima bwagoranye, ariko icyo nicyo gihe Yesu aza atitaye ku bikuriho, atitaye ku bikomeye urimo kunyuramo, akaza hagati mu kubabara kwawe akakwereka ubuzima bushyashya. Amaze kwinjira arabiyereka, abereka ibiganza bye n'urubavu rwe, abigishwa barishima. Yesu yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwe. Uko Data yantumye niko nanjye mbatumye. Bene Data, iki ni igikorwa gikomeye cyerekana ko Yesu koko yari umwana w'Imana. Yesu ni Imana, kuko ukurikije uko twatangiye kuri kuwa gatanu Yesu apfa, tukaza kuri Pasika Yesu azuka, uyu munsi tukaba tumubona ari kumwe n'abigishwa be, bivuze ngo natwe ari kumwe natwe uyu munsi, ari abatubwira ngo mwigire ubwoba ahubwo amahoro abane namwe, amahoro abe muri mwe. Bene Data, sinzi ibyo murimo kunyuramo, ariko icyo nzi cyo nuko benshi muri twe dufite ubwoba, abakoresha bafite ubwoba, abakozi banjye bizagenda bite, abakozi bafite ubwoba, imishahara bizagenda bite, abantu benshi bafite ubwoba bw'ibintu bitandukanye. Ariko Yesu ari aravuga ngo amahoro abe muri mwe, kuko yaratsinze kandi ariho kandi azabaho, kandi abamwizera bose yabahaye ubwo butwari, izo mbaraga zo kubaho mu izina rye. Natwe turaza kubera muri ibikomeye, kandi ejo tuzaba twishimira intsinzi. Ibi birerekana ko Yesu nta kintu gikomeye adashobora gukemura. Yesu winjiye mu cyumba gikinze, Yesu wakunze abamugambaniye, Yesu yakunze abamwihakanye, aza nta nzika, aza nta kubacyurira, aza nta kibazo na kimwe afite, ahubwo aza atanga umugisha, aza atanga amahoro. Yayatanze rimwe, ahubwo turabibona ko ayatanga inshuro ebyiri mu kanya gato. Koko ni umwami w'amahoro, ni umwami w'abantu. Ntabwo ibyakubayeho bibi bizongera ahubwo aje kukwereka ngo hari ibishya bigiye kuza. Nta muntu umeze nka Yesu, nta n'umwe uzaba nka we. Ni umwana w'Imana, yaradukunze aradupfira, araza abana natwe, kandi n'uyu munsi ari kumwe natwe. Niyo mpamvu ushaka kubasaba bene Data ngo uyu munsi ikikubabaje, ikiguteye ubwoba, ngwino ukimuture, kuko yabinyuzemo. Ndabizi ko benshi bavuga ngo tunyuze mu bikomeye byinshi nk'Abanyarwanda, nibyo koko. Ariko ndashaka kubabwira Imana ishimwe, ntabwo turajya ku musaraba, niyo mpamvu turi hano turi kuvuga ubutumwa. Ibi bikomeye tunyuramo Yesu yabinyuzemo kandi aratsinda. Icyo cyizere, ubwo buhamya, mureke natwe ho ubwacu. Aba bigishwa be bari mu cyumba bazi ko byarangiye, ariko bene Data kababwire ntabwo ubuzima bwacu ari twebwe tubugena, ahubwo Imana ibufite mu biganza byayo. Mu gihe gikwiriye ituvana mu kababaro, ikatugira ari umunezero, ikaduha intsinzi, ikaduha ibyiringiro bidusunika umunsi ku wundi. Iyo ukomeje mu ijambo ry'Imana, Yesu kuba yaraje agahagara hagati nabo si uko yarabuze ahandi ahagarara, ariko bose bari bamugose kubera ko bari bafite ubwoba bashobewe. Ndashaka kumubwira ngo hagati mu bibazo byawe, hagati mu kwiheba kwawe, aho niho Yesu azira. Kandi iyo amaze kuza avuga amagambo meza nk'ayo tubona yabwiye abigishwa be. Amaze kubaha ayo mahoro, amaze kubahumekeraho,
umwuka wera yarababwiye ati ndabatuma arababwira ati ndi kumwe nawe kugeza ku mperuka y'isi. Bene data, uyu munsi Yesu ari kumwe natwe kandi biragaragara kuko nubwo bikomeye ariko buri munsi ucya hari igishya Imana yakoze. Kandi arongera akavuga ngo abo ngabo bemera ijambo ry'Imana bakemera batabonye bakemera bizeye gusa bafite umugisha. Bene data, ntabwo ibintu byose tubamo bigaragarira amaso. Bimwe bimeze nk'uburwayi twabonye budutera, ntabwo ushobora kumenya urwaye, ntabwo ushobora kumenya utarwaye. Ariko iby'Imana, Imana iratubwira ngo naratsinze kandi namwe muzatsinda, naranesheje namwe muzanesha. Yesu aza akaduha impano y'amahoro, ni impano ikomeye. Bene data, kuba Yesu yarababwiye ngo mubahaye amahoro, yari azi ibyo banyuramo, yari azi ko bihebye, yari azi ko bazi ko ubuzima bwabo burangiye. Abenshi bari bajyaga gufata amafi ariko ntibashoboraga gusubira mu nyanja. Yesu arababwiye ati mbahaye amahoro, ngo amahoro abe muri mwe. Bene data, amahoro abe muri twe muri iki cyumweru cya mbere tuvuye muri Pasika. Ni iki Yesu arimo kuvuga? Ariho abavuga ngo ni munyizere. Yesu abavuga ngo ni njye ufite byose, ni njye utanga ayo mahoro, kandi udafite amahoro nta n'ikindi wageraho. Yesu aravuga iki ari hagati muri bo? Arababwira ngo ndi muzima, nimumfateho murebe. Yesu arababwira ngo ni njye byiringiro byanyu byonyine, njyewe ni njye mufite, nta n'ikindi muzagira. Kuba rero bari bikingiranye ni igishushanyo cyo kwiheba, ni igishushanyo cy'ubwoba, ni igishushanyo kitwereka ngo natwe hano aho tugera ukigunga, ukikubira, ukihisha. Ariko ndashaka kukubwira ngo aho muri uko kwihisha kwawe niho Yesu agusanga. Ntabwo aguhamagara ngo usohoke, ntabwo akomanga, ahubwo ari kumwe nawe. Ariko ikibazo tujya tugira ni uko tutamubona. Kumubona ni ukumwizera. Bene data, uyu munsi ndabasaba ngo nubwo turimo kunyura muri iki gihe gikomeye cy'indwara, muri iki gihe buri muntu agomba kuba ari mu rugo, Yesu aravuga ngo ndahari muri urwo rugo. Yesu ariho aravuga ngo mwe gutinya kuko ejo ibyo mwasabye igiye kubisubiza. Yesu amaze kujya ku musaraba, benshi batakaje ibyiringiro. Bene data, ndabizi ko bamwe mutari ku kazi, ndabizi ko bamwe mukora ku mugezi, ndabizi ko bamwe muvuga muti byahagaze pe. Ariko bene data, kambabwire, Yesu araza agahindura ibisa nk'aho byahagaze akabivanamo ibizima. Yesu bafashe bakica akazuka, yagarutse ari kumwe natwe, ariho aravuga ngo amahoro abe muri mwe. Amahoro ni ubutunzi, amahoro ni ubukire, amahoro ni imbaraga, kuko udafite amahoro nta kindi wageraho. Ayo magambo niyo Yesu arimo kutubwira natwe. Yesu kandi aragaruka kutubwira ngo ubuzima burenze ibiryo, burenze amafaranga, burenze kubaho, burenze akazi. Kuba umuzi uba ufite byose, kuba waramwakiriye ufite ubutunzi budashira. Hari umugabo witwa Yobu wanyuze mu bikomeye biruta ibyo turimo kunyuramo muri iki gihe cy'icyorezo, muri iki gihe cyo kuguma mu rugo, muri iki gihe twumva ko abantu mu bihugu bikomeye bapfuye no kuruta mu bihugu bikennye. Uwo mugabo yitwa Yobu. Yobu yari umukire, Yobu yari umutunzi, Yobu yari afite abana benshi, Yobu yari umuntu wishimye. Ariko ageze aho atakaza byose uretse ikintu kimwe. Ntabwo yigeze atakaza ibyiringiro yuko Imana imuzi kandi Imana imukunda.
avuga muri iki gice cya Yobu 19:23 aravuga ati njye ndabizi ko umucunguzi wanjye ariho. Haleluya. Aya ni amagambo akomeye atwibutsa ngo nubwo ibindi byose byashira ariko umucunguzi ariho. Bene data, nubwo mwavuga ngo mwabuze akazi, nubwo mwavuga bati ntimukiva mu rugo, ariko nimushime Imana, izuba riracyaza. Birashoboka ko kashipawa yawe yavuyeho ariko izuba riracyava. Haleluya. Birashoboka ko amazi bayakase ariko ndashaka kubwira ngo uracyahumeka. Bene data, birashoboka ko umurimo wahagaze, amafaranga yashize, shima Imana ko ugifite n'amatwi n'amaso ukaba ushobora kumva. Ibyo biguha ibyiringiro ngo ejo buzacya kandi Imana izantabara. Iyo yatabaye umwana wayo ntiyahera mu mva, natwe izadutabara ejo kandi tuzayishima. Iki nashaka kubabwira, nta kintu kiruta ibyiringiro, kuko ibyiringiro bituma bucya. Ibyiringiro bituma tubona ibyo tudafite kandi tukazabigeraho. Yobu yarazi ko Imana imukunda, yarazi ko Imana yabimuhaye, yarazi ko Imana ishobora kubimuha cyangwa ntibimuhe. Avuga amagambo meza cyane, aravuga ati nubwo napfa nzapfa nkwiringira. Haleluya. Iyo wamenye Imana, ntabwo urupfu, ntabwo inzara, ntabwo akazi bikuvana ku Mana. Bene data, nimureke tugume ku Mana. Yesu Kristo yaradukunze aza muri iyi si kugira ngo aducungure. Iyi si y'ibyaha, isi y'ibyago, araza ngo atwereke ubuzima burenze ibyo tubona. Bamwe muravuga mutari ko ni kuki ibi n'ibi biba, ariko ni kuki abantu bapfa, ariko ni kuki ibi n'ibi. Ntabwo ari njyewe ufite ibyo bisubizo, ariko ntabwo Imana yaturemye kugira ngo tuyibaze ibibazo, ahubwo Imana yaraturemye kugira ngo tuyiramye. Imana yaraturemye kugira ngo dukore ibyo yaturemeye gukora. Ntabwo yaturemye kugira ngo natwe tube izindi Imana tuyigishe impaka. Yesu arahari kandi Yesu aratubwira ngo yaratsinze natwe tuzatsinda, yaranesheje natwe tuzanesha. Mwene data, uyu munsi niba utarakira Yesu wamwakira. Naba kuhamya mutoya, kuva nakiriye Yesu nagize ibyiringiro, nagize imbaraga zibona ibyiza inyuma y'ibibi, zibona ibyiza nubwo haba hari umwijima w'icuraburindi. Yesu ari ku musaraba, abatazi Imana bari bazi ko birangiye, ariko abari bazi Imana barimo Mariya na wa mugore bajyanye bazindukiye kumva ye bavuga ati ariko ntabwo Yesu yapfuye, ariko Yesu ni muzima. Kandi koko bahura na marayika, marayika arababwira ati ntawe ari yazutse. Ibyo byiringiro bituvanye mu myaka 26 tumaze kunyura mu byago bikomeye bya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Nimureke dukomeze tubigendane, duhaguruke dufatanye, duhaguruke dufatanye buri muntu ahe undi icyo afite, kuko ejo Imana igiye kudukorera igitangaza. Ejo hari ibyiza kuko Yesu yaratsinze, kandi intsinzi ye iri muri twe. Yesu yaduhaye Umwuka Wera aduhumekeraho imbaraga z'Umwuka Wera. Nimureke tugende dukorera Imana. Ndashaka gusoza mbahamagarira kwakira iri jambo ritwibutsa mu intsinzi yacu iri muri Yesu. Iri jambo ritwibutsa ngo mumwizere kuko yaratsinze kandi natwe tuzatsinda. Yesu arangije aya magambo yose ngo abahumekera Umwuka Wera, bivuze iki? Intsinzi bivuze iki? Ibyiringiro bivuze iki? Ubuzima bushya. Intsinzi ya Pasika
ibyiringiro bya Yesu Kristo muzima, imbaraga ze zamuvanye mu gituro akaba muzima, zibane namwe. Yesu Kristo abane namwe. Umunsi mwiza. Ijambo ry'Imana nimuryakire. Amen. Hamwe no gushima Imana kubw'ubutumwa tumaze kumva, reka twese duhuje umutima tuvugire hamwe ibyo twizera nk'abakristo dukoresheje amagambo yo kwemera kw'intumwa. Nemeye Imana Data wa twese ushobora byose. Nemeye Imana Data wa twese ushobora byose, umuremyi w'ijuru n'isi. Nemeye na Yesu Kristo umwana we w'ikinege, umwami wacu, wabyawe n'umwari Mariya kandi yonde yasamye ari umwuka wera, yabajwe Pontiyo Pilato ari umutegetsi, abambwa ku musaraba, arapfa, arahambwa, amanuka kuzimu mu bapfuye, azuka ku munsi wa gatatu ajya mu ijuru. None ubu yicaye iburyo bw'Imana Data wa twese ushobora byose, niho azava aje gucira abakiriho n'abapfuye urubanza. Kanemeye umwuka wera, nemeye ko ari w'itorero ryera Katolika ry'abakristo bose, n'ubumwe bw'abera, no kubabarirwa ibyaha, no kuzuka k'umubiri, n'ubugingo budashira. Amena. Reka tugihagaze turirimbire hamwe indirimbo y'ijana na 44, n'igihe cyo gutanga ituro twitura Imana kubyo ibyo iba yaratugabiye. Tugushimiye cyane kubw'iri turo, abagaragu bawe n'abaja bawe batanze kubw'umurimo wawe bakuye ku byo wababikije. Turakwingiza kubw'iri turo uruhe umugisha, ariko cyane cyane wakire imitima yacu tugutuye, aho turi hose, aho turi mu ngo zacu, aho turi muri salo iwacu, tugutuye imitima yacu. Uyezu itunganye iri turo rikora umurimo wawe, cyane cyane kwita ku bashonje muri iki gihe, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Twongeye gushimira Imana ku butumwa bwiza twumvise
dushimira Musenyeri Samuel Mugiraneza Mugisha kandi dusaba Imana ngo ijambo twumvise umwuka wayo wera urikoreshe kandi rigeze mu mitima yacu. Nongere mbibutse Kristo yerekanye urukundo rwe, Kristo yatweretse urukundo ibihe byinshi. Ikibazo umuntu yakwibaza ni gute natwe twakwerekana urwo rukundo rw'Imana, urwo rukundo rwa Kristo nk'intumwa z'icya kabiri. Kristo yitaye ku bakene, yita ku bapfakazi, yita ku bandi bari mu bihe bigoryo nk'abigishwa be. Twakwita at
Yes, sir.